ababyeyi cyangwa se abaherekeje cyangwa abahagarariye umuryango baboneka muri press conference ngiyi. Twabikoze mu rwego rwo kugira ngo nabo bamenye urugendo rwa Nyampinga w'u Rwanda tugiye gukurikizaho n'uruhare rwabo cyangwa se n'uburyo bazakomeza kuba hafi abo bashyigikiye, cyane cyane abo barera cyangwa se yaba ababyeyi babo cyangwa se ababana nabo. Ibyo rero tugiye kubabwira ni ibizakurikizwa cyangwa se bizakurikirana muri iki gikorwa cya Nyampinga w'u Rwanda 2019. Nangira rero natangira nshimira abakobwa babwira ko muri iki gihe nyuma y'uko mubaye ba Nyampinga, mubaye bamwe mu bahatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 20 ba mbere, imyitwarire yanyu twarishimye dukurikije uko mukomeza kwitwara, yaba ari abafatanyabikorwa bacu bitangazamakuru, uko muganira nabo, uko mukorana nabo. Ni ibintu twishimiye cyane ko twagiye tubona imigabo n'imigambi myiza, tukabona gushyigikira kwiza, tukabona abantu benshi bafashe umwanya wabo bari gukurikira irushanwa, ariko ntabwo rigikurikirwa cyane bijyanye no kuvuga ngo barebe koko babakobwa beza b'ibitangaza, ahubwo basigaye babikurikira bareba imwe mu mishinga myiza iri kuvugwa n'abakobwa bari guhatanira ikamba, ndetse n'uburyo nakwita ko irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda riri kugenda rizamuka umunsi ku munsi. Nagira ngo mbabwire rero ko umwiherero wa Nyampinga w'u Rwanda 2019 watangiye uyu munsi, uzasozwa ku itariki 27. Iyo tuvuze 27 byumvikane ko finali irangiye, abakobwa basubira mu mwiherero kugira ngo babone umwanya wo kuganira, babone umwanya wo kugira ibyo baganiraho, kwishimira ibyo bamaze kugeraho, yaba ari uwegukanye ikamba akabona n'umwanya wo gushimira bagenzi b'uburyo babanye nawe. Ni urwo rwego rwo kugira ngo bakomeze kubana hafi, ndetse n'urwo rukundo rwabo bakomeze kubaranga. Igikorwa rero kizaba bootcamp. Iyo tuvuga bootcamp tuba tuvuga izakora iki. Niho dutegurira amasomo ahabwa abakobwa cyangwa se ababari bari guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda. Bigishwa ku bintu bitandukanye, hari mu muco, indangagaciro z'Abanyarwanda, bakigishwa amateka y'igihugu, bagasura bimwe mu bice by'u Rwanda cyangwa se ibyiza bitatse u Rwanda, bakabona umwanya wo kugira abo baganira nabo, bakababaza ibibazo bamwe babisobanukiwe, cyangwa se tukagira n'inzego zimwe na zimwe twitabaza kugira ngo zibashe kubahereza bumwe mu bumenyi bazabafasha, yaba ari muri projet zabo ndetse n'ubuzima bwabo buri imbere. Navuga ko rero ni igice cyiza, ni igice gifata umwanya munini, ariko kiba kigamije kwempowering umwana w'umukobwa cyangwa se guha ingufu umwana w'umukobwa mu buryo butandukanye. Niba abaye Nyampinga w'u Rwanda, azavuga ibyiza bitatse igihugu, azavuga ubudasa bw'Abanyarwanda, azavuga byinshi ku Rwanda. Kugira ngo azabivuge rero neza, nuko ari ibintu azaba yaratojwe, nuko ari ibintu azaba yareretswe, nuko azaba ari ibintu nawe ubwo yagize umwanya wo kubitekerezaho no kubiganiraho n'abakuze kugira ngo bibashe kugenda neza. Bityo rero igikorwa kizatangira ku munsi w'ejo cyo gutangira gutoza. Uyu munsi baragera muri camp, batangire guhabwa ababona aho barara, kubwirwa amabwiriza y'irushanwa, kubereka uko gahunda yose izakurikirana, ndetse n'ibyo bazagenda bakora muri gahunda zitandukanye. Bityo rero icyo navuga icyo nicyo twita camp, icyo nicyo twita abakobwa ubona bagiye kumara ibyumweru 2 hariya, nibyo bazaba bakora nabindi. Ariko rero mu bimwe mu biranga irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda, nuko irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda umunsi ku munsi hari indi ntera bifata mu rwego rwo kuzamuka, kubera ko nk'uko mubizi projet ni nk'umwana. Projet ni ikintu gikura umunsi ku munsi, cyane ko hazamo byinshi bishya bifasha irushanwa gutera imbere, bifasha irushanwa kuba ryakomeza kwigaragaza ku ruhando mpuzamahanga. Ngira ngo murabizi ko guhera 2016 u Rwanda ruparticipa cyangwa se u Rwanda rwitabira cyangwa ruhatanira ikamba rya Miss Wisi cyangwa se Miss World.
aho rero dufata umwanya wo gutegura. Hari experience nyinshi igenda yigirwayo, hari experience nyinshi igenda yigirwa mu partenaire cyangwa se mu bafatanyabikorwa dukorana umunsi ku munsi, bityo usanga irushanwa ryacu rikomeza kugenda rizamuka umunsi ku munsi. Bityo rero muri izo mpinduka zagiye zigaragara kuri uyu mwaka harimo iy'uko abakobwa bagiye mu mwiherero ni abakobwa 20, ariko abakobwa 20 siko bose bazagera kuri finale, kuko mu cyumweru cya nyuma hazajya hasezererwa umukobwa umwe ku munsi. Ese mushobora kwibaza ngo ni ibintu bizagenda gute, se bizakorwa bite? Ngira ngo mwabonye uko iki cyumweru giteguye, ko bazaba bari kwigishwa ibyo bintu byose navuze haruguru, bigishwa n'abantu benshi batandukanye, bigishwa kuri izo challenge bazaba bari bukore mu cyumweru cya kabiri. Bazaba bari guhabwa ubumenyi mu buryo bwinshi butandukanye n'abantu benshi batandukanye. Ariko rero mu cyumweru cya kabiri hazaba hari abagize akanama nkemurampaka bazajya batanga icyo nakwita challenge uyu munsi, cyangwa se bazajya batanga bimwe mu masuzuma azajya agenda ahabwa abakobwa bazaba bari muri bootcamp, kugira ngo babashe iki gikorwa cyagiyeho mu rwego rw'uko turashaka gutegura Nyampinga ku buryo aho azagera hose n'amarushanwa mpuzamahanga azajya yitabira, azajya agerayo asanga ari bya bindi n'ubundi yahoze akora. Ngira ngo mwagiye mubona ko hari ibikorwa twagendaga tugira muri Miss World, ugasanga ni ubwa mbere Miss agikoze cyangwa se ni ubwa mbere ahuye nacyo, ugasanga hari ukuntu wenda bimubereye bishya, ariko kuri iyi nshuro ayo ma-challenge azajya agenda ahabwa abakobwa. Bityo rero aba judges ku munsi wa mbere wo gutangira gusezerera umwe ku munsi bazahitamo abakobwa 13. Ni kuri uwo mwanya, bitewe n'uko ibikorwa dukora bizajya bica kuri televiziyo umunsi ku munsi, bizajya bica mu binyamakuru dufitanye dukorana, cyangwa se abafatanyabikorwa bacu b'itangazamakuru bagaragaza ibyo bakoze, yaba ari no kuri platform zacu nka Miss Rwanda, yaba ari website, yaba ari Instagram, Facebook na Twitter. Abantu barebereho ibyo bikorwa byabo bakobwa bari gukora bazabona umwanya uhagije, nongereho ngo ungana kuri bose, kugira ngo babashe kwerekana bimwe mu bikorwa bari gukora. Hanyuma abantu nabo bazabona umwanya wo gutangira gutora bakoresheje ubutumwa bugufi cyangwa se SMS. Nuvuga ngo nibamara gutangira gutora, batanu bagize SMS cyangwa se batowe n'abantu benshi batandukanye, nabo bazajya babasha kongerwa kuri babandi 13 batoranyijwe n'abajaji, hasigara abakobwa 2. Mu bakobwa 2 bazasigara, ngira ngo murumva ko umubare wa 20, mu bakobwa 2 bazasigara, abakobwa nabo bari mu irushanwa bafite uburenganzira bwo kureba umukobwa wababanye neza, umukobwa uri kwitwara neza. Iyo tuvuga kwitwara neza, ni ukwitwara neza muri byose, babasha gusevinga, hanyuma hasigara umwe usezererwa. Ku munsi wa kabiri aba judges, umubare ugabanyuka n'uw'aba judges, aho aba judges noneho bazatora abakobwa 12, SMS 5, abakobwa bagenzi babo bagasevinga umwe, undi agasezererwa. Hagakurikiraho aba judges bagatora 11, gutyo ku buryo hasigara abakobwa 15 aribo bazagera kuri finale. SMS rero twongere tubisubiremo, kuko twabonye biri no mu byatumye twifuza gukora iki kiganiro turi kumwe n'abahagarariye abakobwa bari guhatanira ikamba, kugira ngo babashe kubyumva neza. Ngira ngo mwagiye mubona abantu benshi bacishije ku mbuga nkoranyambaga zabo tutabasha gukontorora, ariko batanga information cyangwa se batanga amakuru atariyo. Mutori umuntu kuri izi nimero byatangiye gutangira gutora, bizatangirana n'umunsi wa mbere. Gutora bizajya bitangira saa 12 za mu gitondo, birangiye saa 3 z'umugoroba. Babara amanota y'abatowe, bizongere gutangira saa 12 za mu gitondo ku munsi ukurikiye kugeza saa 3 za nimugoroba. Bityo rero nagira ngo mbwire abantu ko ntabwo bakwiye gutangira gutora uyu munsi nk'uko byagiye bigaragara ahantu henshi hatandukanye, ahubwo umwanya wo gutora nugera, byanze bikunze tuzifashisha bimwe mu bitangazamakuru dukorana nabyo, natwe tuzongera tubibutse kuri platform zacu nka Miss Rwanda, ndetse tuzakomeza kubereka uko ibyo bintu bizagenda bikurikirana. Nongere nsubiremo ku kintu kijyanye no kuwa 4, irushanwa rizaba kuwa 6, ubwo ngira ngo ni ku itariki
niba nibeshye zawe ku itariki 24 aho tuzakora igikorwa cyangwa se gala dinner y'abakobwa bose bari mu irushanwa, ndetse n'abazaba barasezerewe bazongera gutumirwa kugira ngo hatangirwemo amakamba atandukanye, harimo ikamba rya Miss Heritage, ikamba rya Miss Photogenic, ikamba rya Miss Congeniality, ndetse n'andi atandukanye atatangwa yatangirwaga ku munsi nyirizina. Mwakwibaza ngo nihe mpamvu yatumye mutangira ayo makamba muri bootcamp? Ni urwego rw'uko ku munsi nyirizina wasangaga abantu bose icyo bareba ni miss cyangwa se n'ibisonga, kandi ari amakamba hari ibyo afasha abakobwa muri rusange. Ngira ngo mwagiye mubona ab'imyaka yashize hari icyo byagiye bifasha mu rwego rw'uko nayo tuyahereza agaciro kayo, tuyubaha mu buryo bukwiriye, kandi noneho tukaboneraho ko ni umwanya mwiza wo kugira ngo nabo babonye ayo makamba babashe kumenyekana, bamenye abo bakobwa, ku buryo n'uwashaka kugira umushinga akorana nabo abe yabasha kugira umwanya wo kubamenya. Bityo rero Miss Popularity we tuzamutangaza ku munsi wa nyuma, kubera ko nk'uko mubizi muzi ko Miss Popularity na Popularity iri muri salle ya finale igira amanota yongeraho, igihe umwanya itanga wo kugira ngo umuntu abe Miss Popularity, uburyo yashyigikiwe, uburyo ari kugaragarizwa urukundo, ngira ngo mubizi neza ko umunsi wa nyuma nawe utanga muri. Niyo mpamvu Miss Popularity muzasanga azatangazwa nawe ku munsi wa nyuma. Miss Congeniality ngira ngo murabizi ko atorwa n'abakobwa bagenzi be, nibo bamutora wababaniye neza. Miss Photogenic atorwa n'abatekinisiye ndetse n'abagize akanama nkemurampaka bagendeye ku mafoto bagiye bakira. Hanyuma noneho hakaza na Miss Heritage bakurikije uburyo yitwaye muri bootcamp, bakurikije uburyo yagaragaje kwifuza no gukunda. Ikindi kintu twagira ngo tubabwireho, ibyo byose rero tuzabikora turi kumwe n'abakobwa 20 muri kubona hano, tugira ngo tubibutse ko duhereye aho twatangiriye muri audition cyangwa se biyandikisha kugeza uyu munsi, amanota yose waba ufite cyangwa se amanota yose yaba hari waba warabonye mu buryo butandukanye, yaba abashyigikiwe muri SMS, abashyigikiwe muri likes, abashyigikiwe n'abantu ku mbuga nkoranyambaga, abashyigikiwe no muri projet zabo zitandukanye. Twagiye tubona abakobwa benshi, abantu baduhamagara batubwira projet y'uyu mukobwa n'uyu ndumva twayikorana, ndumva dufite projet ijya gusa nayo, dufite iki gikorwa kijya. Abo bose rero kugira ngo icyo gikorwa kijye hamwe, twababwiye yuko hari inzira bicamo. Ni ukuvuga ngo kuko twagiye tubona experience y'abantu benshi bitwazaga ko bashobora gufasha umuntu muri projet, bashobora kugira icyo bafasha umuntu, ariko ayo promesse nabashe kujya mu bikorwa. Ngira ngo rero nanongereho ko ku bakobwa mugiye muri bootcamp uyu munsi, uko muri 20 amahirwe yanyu arangana. Ngira ngo murabizi neza ko nawe wigeze gufasha kumenya uko wiyandikisha, niba yaranagufashije yarabikwigishije, nawe wigeze gufasha kurenga audition, nawe wigeze gufasha kurenga preselection. Nk'uko aho hose nta muntu wigeze gufasha, ubwo bushobozi bwakurengeje aho ngaho hose ushobora gutuma uba nyampinga w'u Rwanda. Waba warahamagawe uwa mbere, waba warahamagawe uwa kabiri, wahamagawe uwa gatatu cyangwa uwa kangahe, amahirwe ku bakobwa bose arangana. Ndetse nongere mbisubireho neza, Miss Rwanda ni irushanwa rifite amabwiriza, rifite rules and regulations ikurikizwa. Ngira ngo abakobwa bo babindusha cyane kuko babisoma mbere. Rifite critères rigenderaho, beauty, brain and culture. Murabizi ko byinshi muri byo mwagiye mubyuzuza mu marushanwa yagiye atambuka, ariko kugeza isaha nababwira ngo buri mukobwa hano afite amanota 100%. Buri mukobwa hano afite amahirwe yo kuba yaba nyampinga w'u Rwanda. Dukuyeho ubushobozi bw'umukobwa, iyo mvuze ubushobozi mvuga muri ibyo bitatu twavuze haruguru. Ubushobozi bw'umukobwa mu kumenya gusubiza, mu kumenya kumva ikibazo ko cyatanzwe, imyitwarire, biriya byose twavuze haruguru. Iyo niyo turufu yonyine
ishobora kugufasha kuba nyampinga w'u Rwanda. Ikindi icyo ari cyo cyose waba utekereza, yaba ari uguhamagara akakubwira ko hari umuntu aziranye nawe, yaba ari umuntu waguhamagara akakubwira ko hari ukuntu ushobora gutsinda kubera ko hari umuorganizer mwahuye, yaba ari uwaguhamagara akakubwira yuko hari ubundi buryo ushobora kunyuramo kugira ngo utsinde, ndagira ngo njye mbagire inama mbabwize ukuri ko bidashoboka. Icyangombwa kugira ngo namwe mwambere abahamya ko bidashoboka, kuko aho mwarenze, keretse niba hari uzi ko hari aho yarenze hari umuhamurengeje, haruhari yatubwira. Ikindi cya kabiri, nagira ngo mbabwire yuko ririya rushanwa ryiyandikishijemo abakobwa 340, muri abakobwa ubu musigaye bo muri 20. Ubushobozi bwatumye murusha abo bandi bose bushobora no kugufasha kuba nyampinga w'u Rwanda. Ibyo rero nababwira, icyo wagakwiye kugira kurusha ibindi byose ni icyizere wowe wigirira nk'umwana w'umukobwa cyatumye uva mu rugo ukavuga ngo ugiye kwiyamamariza ikamba rya nyampinga w'u Rwanda, kuko ushobora kuba undusha kimwe muri bijya bitatu bagenderaho, mwakurusha mu kindi, bateranya amanota, difference ikaza mwagutsinda. Ukibaza ngo kuki rero watsinze kandi atagomba gutsinda, murusha iki. Ibyo ari byose ibyo muri competition bihoraho. Nagira ngo rero mbabwire ngo icyizere nicyo cya mbere, ariko nanone ukemera ko muri wowe icyizere n'ubushobozi ufite ushobora kugira byakwambika kuba nyampinga w'u Rwanda hatitawe ku zindi factors zose wagenderaho. Nagira ngo rero mbabwire ko mu bihembo nyampinga w'u Rwanda azagenerwa, mbisubiremo, hari kuba brand ambassador wa Cogebanque mu gihe kingana n'umwaka, hari kuba azajya ahembwa 800 ku kwezi, hari guhabwa imodoka nshyashya. Igisonga cya mbere kuri uyu mwaka kizahembwa $1,000,000, igisonga cya kabiri kizahembwa 500,000. Hanyuma ikijyanye no kuvuga ngo abakobwa bagiye muri Miss Rwanda projet zabo zakurikiranwa gute, turi kurebera hamwe, namwe n'ituba turi muri bootcamp tuzaganira kurebera hamwe uburyo projet zanyu zakomeza kubateza imbere. Mboneraho umwanya wo kubagira inama yo kudatekereza projet ngo nuko ariyo projet wumva ihambaye kandi igaragara ko itashoboka kuri wowe, bijyanye n'ubushobozi ufite, bijyanye na institution ukuri gukora. Tekereza projet wigeze ushoboye cyangwa se washatse gukora guhera mbere hose, kurusha gutekereza ko projet nziza y'igitangaza nakoze neza izatuma nsinda. Ahubwo projet iba nziza bijyanye n'uburyo ishoboka, bijyanye n'uburyo ifite agaciro, bijyanye kandi nanone n'uburyo ikenewe. Nabona rero umwanya wo gusoza mbwira abakobwa ko igikorwa cya Miss Rwanda twishimiye uburyo muri kwitwara, twishimiye discipline yanyu, twishimiye nanone uburyo mugenda mwigaragaza hirya no hino, mugaragaza ubushobozi mufite, yaba ari kwa kwerekana ko nyampinga w'u Rwanda si uko ari umukobwa w'igitangaza kurusha abandi, ahubwo Miss Rwanda ni beauty, ni brain, ni culture, cyangwa se ni uburanga, icyo ubwiza, umuco n'ubumenyi.